السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. ثم نصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. ishimwe nikozo nibisingizo byiza nibya Allah Subhanahu wa Taala turamusa va Allah Subhanahu wa Taala gohunda gaza amahoro nimbabazize kunhu mwamuhammadin sallallahu alayhi wa sallam we nabiyi we naba mukurikiye kuzageza mu buzima bwabo bwanyoma eh vanyo islam ukibisanzwe iyo abasobanuro batahari adusoboje turafashanya mu bumenyi bukeya tuba dufite cyane cyane muri ubwo bukeya iyo horaba dusabye ko hari ibyo twabasobanurira muri isi za morerati sheke niyo wamfasha wamufasha ukambwira imico أموي الإسلام <سؤال> أقوم بكوجة إندره يهي وامبرى يجيه أشادت، وكانني بتساعدوا باسAVA كموسي وموه أشادت، وموغوري كي جرّي كموسي وامبرى. نعم الحمد لله رب العالمين <سؤال> والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. كن كبار زوجيزة، بسوي الله سبحانه وتعالى. kudushyira mu bagaragu be bagerageza gushaka umurongo w'inumu y'imana Muhammad wa la alayhi wa salamu muri buri kintu muri buri kintu muri bada bakora n'imibanire ya bagenzi babo umuntu ugerageza gushaka ikintu w'imana muhammadis wa la alayhi wa salamu yakoze kugira ngo nawe agikurikize buriya nibyo biranga umuyisilamu mwiza vuba n'uyisilamu ureke ni ikibazo cyiza kuko usanga abantu benshi bari mu bujiji cyangwa se bitwara nabi kuri uriya munsi wa mbere igihe bamaze gushaka rimwe na rimwe kubera ko nta bumenyi baba bafite ariko uriya nta kintu uwisilamu bwasize cyangwa se imwe y'imana muhammadizwa na wa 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 alle esheratu bayina zawujayin tabuda ubi duhurikamaha yakuruni ubuzima bw'abashakanye cyangwa se imibereho y'abashakanye uko ari babiri butangira iyo ababyeyi b'umugore cyangwa se abahagarariyezi b'umugore batanze uburenganzira ku mugabo noneho ko ashobora kwinezeza ku gitsina cy'uwo mugore buriya burenganzira iyo butanzwe ni umuntu noneho aba avuga ati runaka ni umugore wanjye runaka ni umugabo wanjye ariko mu gihe buriya burenganzira butaratangwa wakwihuta agashaka kurya bidahiye ibidahiye ubungubu birazwi yuko ari icyaha imbere y'imana abakozi abasobanuro batahari abiturinde azanadukure ko mu bantu habo ngabo bakora gahunda igihe cyazo kitari cyagera umuyisilamuriro mwiza arindira uriya munsi hakabaho amasezerano y'ababyeyi kumuhereza uburenganzira ku mwana cyangwa se ku mugore hari ibintu rero nihuse bigeze kuri bine inshya allaha uta umuntu agomba gukora muri ririya joro igihe ashatse cyangwa se afunze indowa يستحب إذا دخل زوج بامرأة أن يسخن نفسها وأن يلاطفها لأن المرأة غريبة عنه في ذلك الوقت أبينوا ربوزينغو نبيزا كو niba umugabo bamaze kumuhereza uburenganzira ku mugore yamutwaye yamugejeje mu cyumba cyangwa se mu rugo iwe ni ukuvuga ngo uko biri iyo abantu batakubaganye iyo abantu batakubaganye baba bumva bahita bakora kiriya gikorwa vuba vuba ariko ahangaha turi kugira ngo twibutse uyu mugabo cyangwa se wa mugabo we ntabwo ari byiza ko ugenda muri uyu mujyi wahute ihute kubera ko umugore aba ari uwahute ntihite imikomeye cyane ntabwo ni byiza yuko umugabo aturisha umugore aturisha umugore akamwereka yuko bagiye gutangira ubuzima ariko bwiza bworoshye ntahite yihuta cyane cyane guhita yinjira kuri kiriya gikorwa nyirizina diregite ndavuga guhuza ibitsina diregite kubera ko umugore ni umuntu uba uri umushyitsi cyangwa se mushya muri ibi bintu cyangwa se kuri we rero umugore aba afite ikintu cy'icyoba umugore yakunda wenda hafufu ntabwo rero biri mu bupfura kuba umuntu yahita atangira kwinjira direkite muri kiriya gikorwa kubera ko ashobora gutuma noneho n'umugore abagore abantu baba batandukanye mu miterere hari ushobora gutuma noneho n'umuntu ahita abona yuko umuntu amugoye yamujyanye mu bintu cyane cyane kabutse uri kuvuga akenshi baba bashatse muri ubu buryo baba bakiriye amasugi bivu ni rayitari ndikuvugira kuri asire ntabwo kuvugira muri ibihe bya nyuma nkuko kuvuga ubundi uko byakagombye kuba bimeze ni uko umukobwa uba ugiye gushaka bakiriye isuku umukobwa w'isugi rero aba afite ibintu by’amasoni by’ubwoba,

biba byiza iyo umugabo amaze kumugeza kugeza umudamu cyangwa se umugore mu mu nzu cyangwa se mu cyumba yuko ashaka akintu nk'amata akamuhereza akanywa akamunywesha akamuhereza ashaka kumuzanira itenda ashaka kumuzanira ubuki ibintu biryohereye akarya aho nawe akamuha akamunywesha akamutetesha muri kiriya ntebe hukurta bisanga muri hadis ya na imam ahmad hadis ya al al'ashahariya ni we wata tse hadis ati inni ka aisha ta rasulillah soyar laki su Allah alaihe wasallama watatse Aisha ninge wata tse aisha igi heragi ushakuwa can wasu ƙungungunin ma'imanin muhammadin su Allah mpamagaye inyweye imana muhammad inshuro abantu ariho yicara iruhande rwe noneho inyweye imana ihamagaza cyangwa se isaba amata inywaho irangije iramuhereza uyu asimana tubwira ati amaze kumuhereza yagize isoni fafafatara asaha wasitahiyate yamanuye umutwe we agira isoni wastahyat nama noneho asma aravuga ati fantahartuha nsa nk'umukangamiramo gatoya ndamubyira iti fata imana muhammadi sallallahu lah wasallam iri kuguhereza noneho afatayamata fashariba noneho fasharibat shaia agira icyangwa muri ayo mata kuvuga ngo ikingikiri ni kintu kiza cyo kubanza ushaka icyo uhereza umwana w'umukobwa cyangwa se umugore akabanza akanywa cyane cyane amata birafasha ahangaha harimo akamu nyinshi tutagarukaho kubera igihe nko gushaka umuntu waherekeza umwana w'umukobwa ariko noneho wiyubashye ba nyirasenge ba nyina wabo n'abandi kugira ngo rimwe na rimwe bamufashe kuri cya gikorwa kubera ko ntabwo abantu bose cyane cyane umuntu utarakoze utarigize ba bakobwa biba icyo gihe ugifite umuco hari ibyaba bifitemo ikintu cyo gutinya ikindi cya kabiri wayisita habu ayadara yadahu arara asiha wayadewawa birbaraka uko hadisize ibivuga ari nayo yaduwa wari uri ukubaza ngo biba ari byiza ko umuntu umaze kugeza umugore aho bageze mu ijoro rya mbere mu nzu yabo cyangwa se mu cyumba كو أمشى لا يطيعان زا هنوكمودك هنيمبرة محمد صلى الله عليه وسلم يذكر جمري حديث يذكر أبو داود وحسنه الألباني من محمد صلى الله عليه وسلم إذا تزوج أحدكم المرأة أو اشترا خادما فليقل اللهم إني أسألك خيرها وخير

murugo yavuga ati allahumma inni asaluka khayraha yewe allah ndigusaba ibyiza by'uyu mugore wa khayra ma jabaltaha alaihi n'ibyiza byakamere ze pabulowese agira kamere imana byaramuremanye uba ubusaba allah ngo kamere ye ibe nziza w audzu bika ya allah undinde ibibi bye sharri ma jabaltaha alayhi n'ibibi bya kamere ye umuvanga amufata ahangaha mu ruhanga ntahasoneye akamusabira ibyo waba usanga bafite ubusambu vuba vuba ugasanga bibutse zino adabu ibintu bamaze kumena umuceri hasi ibyo ntabwo aba ari byo umuntu aba agomba kubahira zino adabu kuko nizo zitana baraka mu buzima kuko muri hadisi yindi yabukwa ibonyi maja muririwaya rimwe na rimwe navugati wariyadi wawubiri baraka iyi duwa wenda ubonye utari kuyifaze neza yandika ku gapapuro

icyaka gatatu ngo yusite haburi zawujayi ayiyabuda hayatahuma fibayiti bisora irakana ati haru rimari ati tunasibuzarika ngo ni byiza yuko umugabo n'umugore mu gihe bamaze kugera mu rugo rwabo ikintu cya mbere babanza gukura ari ugusare isora rake igihe umugore iminsi ye cyangwa se bari mu minsi yisukuye igihe ari mu minsi itari isuku ntabwo ino iosala ikora umugabo agahagarara imbere umugore akamuhagarara inyuma kumvikana bagasari iyi sala ya rakebyiri yo gusaba allah wa wataala yuko ashira baraka mu rugo rwabo nkuko hadisi zagiye zibigaragaza no nkuko abasangirangendo bajyaga babyibukiranya hagati yabo igihe habaye ubukwe izi rero iyi iyisaa kabisa abantu sanga ensi bayibagiwe sanga bamaze ku koga alazigo za adabu twazibagiwe iyi rero ni ngombwa noneho umuntu yajya kwinjira mu gikorwa nyirizina zina agasaba ya duwa dua yumuntu dua agiye kwinjira mu gikorwa cy'imibanaro mpuzabitsina ya bismillah allahumma allahuma janibna shaytan wa ash-shaytan ma razaqtana yewe allah dukinge na shaitani tujyane kure ya sheitani ubona dukinga ujyane kure sheitani urubyaro waduha uramutse utugeneye urubyaro muri iki gikorwa bishimirirahi allahumma janibu na sheitani wajyanibi sheitani maraza katana ni ukuvuga ngo rero iyi duha nayo ukaba wayisaba warangiza ugatangira igikorwa n'umufasha wawe cyangwa se n'umugore wawe icyo twakwibutsa rero ni uko izi adabu ziba zikenewe umuntu akareka kugira ngo utihuti nubwira kuko usanga ari nganda rimwe hari baraka yibujije ni bose bigoye ku muntu utarigeze uko ariko noneho ajya agerageza kuko umutsima cyangwa se uwo ni wowe kabisa ubwo ari ubwawe umutsima wari uwawe ntawe ugiye kurya urahari kandi urateguye ugomba rero kurya witonze utari gusahuranwa izi adabure zikubahirizwa eshawe ubwo urabona yuko rero ubuzima bw'umuyisilamu bwose buba bupanze kandi buno buzima bwose ni ubuzima buteguye kugira ngo harimo hikima twabonye amata twabonye kumukora mu ruhango ukamusabira iduwa twabonye iswara twabonye ibintu byose ni ukugira ngo igihe kize mwamaze kwiyumvanamo muze kwinjira mu gikorwa noneho ntawe kwishisha mugenzi we mwamaze kwiyumvanamo kandi ntitwakwibutsa ku bantu cyane cyane umuntu ashobora kugira amahirwe yo kurongora bikira ntabwo ari ngombwa ko umuntu mubika mu ijoro rya mbere cyangwa se ku munsi wa mbere ushobora no kubikora nyuma y'iminsi ibiri itatu ko umuntu aba ari iki abakiri uwawe mutaremwe atangira gukora iki kwiyumvanamo nk'abantu bayimazemo igihe dusabe abaduhereze kuzagumya gukurikiza sunazinweho imana na muhammadin isu na wa wa ala mu buzima bwose wa ala musore na we na we na we na we na we